Uragura akantu, ntabwo byavamo. Nanjye birantunguye Ndabahuje. kubona Ndabahuje. Ibaze. Mwiganye mu wa Ahubwo se kangahe? we muziranye gute none? Twiganye tronc commun. Rero ni Tronc inshuti commun. yanjye. Yasakurizaga inyuma mu ishuri. Mba Ariko birantunguye pe, sinzi njye, cyane. sindabyumvisha nimba ari wowe, ntabwo Mana ndabyumvisha. yanjye, cyakoze birandenze biri sérieux. Ewa, ahangaha kabisa si uku nguku abana nawe n'abavandimwe bajya bahura nyine baratatanye, batazi ngo bimeze Sha bite. umva, ndumva nyine, umva ari hatari kabisa. Ariko gusa nyine sinayiconje kaba ngiye kureba akantu. Ewa, kuro Turasubira kuro wese. Kuro kuro. Wi. Ah, ndakubona wala. Shameze neza. Ahubwo mwana wampamagaye, gusa ntabwo ndasobanukirwa ikintu wampamagaye. Ah, naguhamagaye hari akantu ushaka kukubwiraho nyine, hari amakuru udafite. Wa mutipe witwa Vincent ufite ibiheri mu maso, wakundaga gukina basket. Muremure? Muremure bya hatanje. Ya, ndamuzi. Man, uriya bro ejo bundi twarahuye, nanjye ntabwo nari nzi. Mwahuriye hese? Nyine tu hari akaraka nari ngiye gutera hariya mu mujyi, turakubitanye nyine tu. Ahita mpereza invitation, arambaza ati: "Se katakikubona bimeze hamwe uyu mujyi?" Ndambwira urahari, arambwira nzakubwire nawe tu. Ejo bundi kuri 19 19 afite ubukwe. Ubwo rero nari ndi kugira nyine tumutegurire akantu nk'umupira wacu twakuranye. Hajya ngo yarakubwiye? Yambwira afite ubukwe, man, afite ubukwe ro 19 ejo bundi muri Ko ngiye se atigeze ambwira? Nyine ngo yarakubuze, man, ngo ntakikubona, ariko mbaza ngo niba ukiba muri uyu mujyi, yambaza ibintu byinshi cyane, ambaza amakuru yawe. Nuko ubwo rero sinzi, njye ndi kumva nyine twamutegurira akantu, niyo mpamvu byatumye nguhamagara, twamutegura akantu. Uriya mutipe twari inshuti. Urabyibuka, twaragendana. Ako rero niko katumye nguhamagara. Twari inshuti, mwana. Uriya mutipe uzi ko twajyaga muri examen, uzi ko najyaga kurara iwabo turi muri étude, mwana? Ndabyibuka, man, ndabyibuka ibintu byinshi twanyuranyemo. Mutipe. Nibyo byatumye nguhamagara, aravuga ati tugomba kumukorera aga surprise mu bukwe. Uriya mutipe. So wakongera akabahamagarara, akongera akaba Yo baba yaga ntamwe buriya, ariko mwana muri ibi bwa mwana uzima bimeze Mani bite? Baba. Ariko mureke mbabwire rero. Famille hano si man. Namwe Eh, muri baba. mwakadage kabisa. Iminota Man. ingabo mama ukona tudutsinze man. Kuduhamagaye Mwari ni mwagira- baba. Sha, ariko ntago ari byo, mwana. Byagapfunsi, Ibyo bipfunsi uri kubimereza biramarira iki wa munyaka? Baba yagicara tubwire, man. Urandebera. Isizi nizo uje Gusa nkaho uri kudukinisha, kuza man. ukundataho imbaraga, nanjye imbaraga nanjye najya muri Wowe abo tukuzeho kuba uri papa kiryo turangira ikiryo kiri Iyi cyari baseri, wowe tukuzeho kuri papa tuzashyira sibyo agapira hasi se, bro? uruhamo Nicyo uruhamo. Nyine Ntabwo waba uduhamagaye uruhamo gusa, uruhamo man. rero. Kudukinisha, bro. Mwuruhimo mbatemo rero. Nyine ako izo deal zo dushaka. Reka rero njye Ese hari wagira no ngo- Ukifata amayinite yawe ukaduhamagara, Man, baba uzi yaga kuntera ubwoba, dutema, Man, man. mbwira ngo usubize igiceri cyawe, none se urakajwe n'icyo? Tubwire. Tubwire gukina, man, usubize igiceri. Nanakwigendera mukomeje kunsakuriza njye. Tubwire Nyine baba twe yaga, man, tukugarurire twe ayo watanze uduhamagara. Mushyire agapira hasi rero mbabwire, sibyo nanjye tukuzi nshaka. nka papa dukinishe kiryo, man, tubwire nimba ari ikiryo Eh, kinahiye, rero, utubwire ibyo ari byo, man. Hano mwa Inoveni hasigaye habamo ibintu bimeze nk'intare. Ibiki biryana se? Ndi kumva Aho nanase. namenyeye baba yaga, man, shari kuvuga Intare. iyi nyigisho daka. Iyi ntare, intare. Uyu munsi, Mana man, yanjye. uradutema. Umva nyine, bro. Mureke rero Uradutema, mbatemu man. rero, sibyo? Murareba kano gahanda kanyura gutya kavuye hano hepfo biragize iyi byagize Gutya. Iyi Bigenjeje gute nka kano se, gahanda man? nyine kava hano gutya kaza. Birongera. Cyane rwose. Nyine Harimo icyo kurya se wantumiye, man? Uzi uko wagira Njye urabizi man, niko uzi uko iryo ni- wagira yarahetse amazi. Njye niko iryo ni Isafuriya. danger, man. Kugenda bikomanya Yarafite Mana iki? yanjye. Ni sawa, ariko urishimye cyane. Ndatuje nyine, ndishimye kubera ko nakubonye. Iyo mvuye wisiga utuntu. Wapi, naturel. Ahubwo se umeze ute? Ndabona wabaye munini. Meze neza. Duherukana kera ku ishuri, ariko nagiye hanze urabizi, ariko ubu narangije. Ni ukuri njye nari ngukumbuye, maze ndi kubona warabaye mwiza. Uzi umeze nk'akaneke ka kamara kahiye neza, ariko Oya, nawe ngo urarengereye. Ntabwo ndengereye. Uzi ukuntu kaba kameze? Kaba gasa umuhondo, wa wundi witwa umuhondo ariko utavangiye. Nawe niko umeze. Impamvu ni ukunkunda, ariko nanjye ndagukunda. Cyane. Uzi hari akantu nshaka ko gusaba. Nshaka ngo uzansohokane. Nanabikwemereye kera, ahubwo uyu munsi rero nabipanze wo gushaka ko nza kuganira. Wow, yes we! Ariko uzi ko ibintu ari ni byiza cyane. Rero. Ngeze ahantu nanjye hehera. Uvuga ahantu heza, utavuga ahaciriritse, ntabwo nciriritse. Uzanjyane muri brasserie. Brasserie. Uzi ukuntu bateka ifi iryoshye? Waririyeho? Ninde wakujyanyeyo? Oya, ntabwo nigeze nyijyaho, numva abantu babivuga. Ntacyo wansaba ngo ntikwime. Yego. Nzakujyana. Wow, ntiwumva erega ndagukunda, nta n'undi muntu nawe umeze nkawe, ni ukuri. Nanjye ndagukunda cyane. Ni byiza. Mbese ndi kumva nshaka amazi yo kunywa, naje ndananiwe mu ducu hanze, dore bimeze nabi. Reka duhamagare umukozi ayazanye. Muturage, muturage! Ndayigendera. Mutura, uriya mwana akunda kuba ari mu kazi kenshi. Zana amazi yo kunywa, zanira umushyitsi amazi, zanira umushyitsi amazi. Wiki? Ntabwo urimo uranyumva? Ibise none bose twungutse hano muri uru rugo? Ni chéri wanjye, muzanira amazi. Mwese wacitse amaguru, wagiye ukajya kuyireba. Chéri kagiye kuyazana. Uyu mukozi nta discipline agira, uyobewe abakozi se uko bameze. Genda unzanire amazi ninywere. Yego, kanyazana. Nzamujyana Zanzibar, nzamujyana pe. Chéri, aya mazi. Yazanye. Ako chéri, uzi ko wari ufite icyaka? Icyaka cyari cyo. Pe, tugiye kwicara neza dutegura ikintu cyiza kizamushimisha. Ewana, niko bimeze, bro. Ku buryo azavuga ati: "Noneho aha ndemeye, Ako narabaye." kantu, ako kantu. C'est vrai, c'est Ako kantu ba tuzamukorera akantu mu bukwe, bro. Umva. Nta bintu byinshi. Uriya mutipe Uburyo ndabyibuka, tuzamukora surprise. Nabaga nasibye akamvugira. Uriya mutipe, uriya mutipe. Ewana, ubwo rero gahunda ni iyo ngiyo. Kuva unyemereye, ubwo gahunda njye nzajya ngenda nkwibutsa, sibyo? Bo, nta kibazo. Gusa sha, ndabona amasaha arakuze kandi hari ivugabutumwa ngiyemo sha. Ahubwo nari ngiye, ahubwo se nani cyambwira Cyabinze Dinete aze ntabwo namusezere se agiye. Ah, Dinete, Dinete man, collègue wawe nyine aracomotse nyine. Ahise agenda. Ahise agenda. Ndagiye kabisa, ndagiye. Nawe urihuse pe. Sha, ndagiye kabisa, Sha, ngiye mu ivugabutumwa. Hakuno ntari bitu. Reka mbe ngiye, Viki. Reka Sha, nkurenze musigare irembo, amahoro. nkurenze irembo kabisa. Musigare Cyane kuko amahoro. urarihuse. Nta nubwo ari ngombwa kumerekeza, uri kumwe n'umushyitsi, banza uganire n'umushyitsi, ntabwo ari ngombwa pe. Okay. Ntabwo ari ngombwa kabisa. Sha, none se ko Hmm? umva, ni ukuri nawe urihuse ugenda aka kanya. Sha, ndagiye. Urihuse pe. Ndagiye ni ukuri. Sha, nyine nk'umuntu twiganye turokomeye, wampaye namba zawe tukaze. Oh, sha, nta kibazo, nta kibazo pe. Ah, Akira nyine, shyiramo namba zawe wenda Zana ngufashe. tuganira. Shyiramo. Umufashije. Ngomba kumufasha. Sha, ni ukuri pe. Sha, ibihe birahinduka. Nta kibazo. Ndabona abana Uzampamagare barabyibushye. mpite mbona izawe. Nta kibazo pe. Viki, sawa rero, musigare amahoro. Oh, kandi sawa. mubane n'Imana. Urugendo rwiza. Sawa. Tuko pamoja, bro. Sawa. Ubwo nyine gahunda ari kwizirikane. Yego. Ubwo ni kuri phone, bro. Sawa. Ewa, nzahita nkuramura kabisa. Sha, ariko nawe urihuse. Ah, nyine aba ari kwirukanka byadanje, bamujama bari kwirukanka fo nuse bimeze gutya. Ubwo nyine gahunda Tubwire tubisubire, uriya ni w'igipomo twiganye turokomeye. Nta bindi, njye nsigaje kumva inkuru ngo yagiye gereza ramutipe nturiya nta nabirenze man, kuva munaziranye ubwo mbonye ibintu byoroshye, bro. Gusa nyine harimo akantu k'umuntu mwiganye. Man, Biba ibintu bya bikaze. motion ni ku ruhande. Nyine cyakoze. Ha. Man, ni gutarukingaga cyane ariko da. Ibintu bya motion, ibintu bya motion wapi, ubu bishize ku ruhande. Deal ni deal, akazi ni akazi, ibintu by'ubucollègue n'ibiki ni ubishira ku ruhande. Hakuna n'ibirenze. Ya. Buriya we nta nega ari ibya danger. Aha. Nayidi ndayikora. Agira ngo uwo mukuru wawe ngo arakarishye cyane. Cyamana, simbizi, ushobora gusanga nyine ariko atari ari umushiha, ariko simbizi, ni kwa kundi nyine Mbese umuntu muri make ashaka agakira, ugasanga ari kuyigiza umuntu w'umuyobozi ugomba kuzajya abwira abantu cyane. Azajya atuma rero musohokana, ahubwo duhurire muri hoteli gusa niba kugera hano biba bibujijwe, bigoranye. Tuzajya duhura twiganire, kuko hano ni hatari. Birakomeye. Umva, biragoye ni ukuri. Mbese ni danger. Ahubwo siko ndi kumva ibirenge inyuma ntabwo yaba.